Ubuzima buri kuducanga, imihanda, ibintu biranze. Icyo ni icya mbere. Turi kubara ibintu bitanu. Ibyuma ntabyo, kanyanga ntayo, urwagwa ntarwo, itabi ntaryo. U Rwanda ni urw'abarokore, mbese ni urw'abantu bashize ubwonko ku gihe, siko bimeze. Ubuzima ubu ni ukuvuga ngo ikintu kiriho nonaha mu Rwanda, babona uri kuzungera ngo ngo Buri iminani. kantu na buri Uwo nguni ubu bari munani mu marira. Uwo munani wanyu bataguhaye ntabwo. Bya bindi bamamazaga ngo ibyuma. Mwamamaza icyayi cyanjye sha, icyayi sha. Ingoma zanjye. Mujye murajya kuri Nyirimipangu TV mwamamaza icyayi, wowe buri nguni na buri kantu. Yanjye sha. Ndareba ngo bya bindi ngo ye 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 ye, ndareba aho urabivugira. Lucky Gin ntayo, Konyagi ntayo. United. Ntayo. Urafata iki none? Urananuka, uramera nkanjye uriko. Kwamamaza ikiraha cyanjye. Mugende kuri Nyirimipangu cyangwa se mujye kuri MG Niyoni, urumva? Mwamamaza ibyayi, nibyo bigezweho, nibyo umusaza wacu yashaka, icyayi cyo kuvuga ugashyira ubwonko ku gihe, ukagikira ugashyira ubwonko ku Mwe gihe. mwa bikobwa mwe mwasabaga ngo babagurire ngo amarike. Mwagegeramwe. Umusururu wa de umusururu nawo barawuciye. Barawuciye. Amadipe ya senkandi kuyitoba mu mazi ukanywa ugataha. Esha, mwitonde, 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 twabazi, urumva? Ewane, none agahuru k'imbwa kahiye. Kahiye. Burya ngo muri abo mu gikoma cya avoka sha. Noneho sasa njye kuri bya byana by'ibiki. Cyane cyane mana, abana b'abakire, Mwana, buriya nk'umwana byana w'umukire, by'ibikire cyane. nk'umwana w'umukire uri kundeba nona, buriya dushobora guhura n'umwana w'umukire narakubonye wanyu mukize, tugahurira imihanda ya street. Nshaka yo ngati. Kukubaza ya buji, kuko iyi mihanda ntabwo bapfuye kuyi, ntabwo twapfuye kuyiharura gutyo gusa. Ahubwo icyana gikeneye Super Dip kinyandikire inbox. Nge bro, nahita nkoherereza ibiceri, urumva? Ngewe wohereze namba yawe, unyandikire muri comment, mushyirireho Super Dip ya amafaranga. Senkandi twategesheje senkandi kugenda, kugaruka tukaza n'amaguru. Petit yangu wowe mwana petit yangu wowe mwana w'umukire, ntuzibeshye, ntuzibeshye mwakenye, ntuzibeshye mwakenye ngo unsange mu Iyi mihanda. mihanda tumaze kuyimenyera. Nakwaka ya buje bro. Ariko reba icyo kintu. Usanga imihanda ya buji Nirebe utayazi. kino kiroso kuva baca ibyuma. Wabibonye? Reba icyo kiroso mana. Mutekereze kabiri. Nge ntazakwaka ya buje unsanze imihanda Nkoresha ko bro. umuntu waciye ibyuma. Ko perezida ngewe, yes. Igikobwa njye birambabaza. Ugasanga igikobwa cy'ikigegera kirakubaza ngo ukora iki, urumva? Cyo cyabuze n'ubukaryasi, ahubwo ibikobwa bya Ingoma. We. Are Ariko ako kantu nako ni akantu ko kwibaza. Igihe ugiye kugitereta, Umukobwa man. ugiye kugitereta, icya mbere ntabwo arakubaza ngo iwanyu ni he, ntabwo arakubaza ngo urahaza umeze gute, ukora iki. Wese akora iki? Wowe ukora iki? Ahubwo Wowe ukora iki? Mbatere story. Igikobwa cyigeze kimbaza ngo ukora iki, urumva? Ndakibwira ati njyewe akazi baranyirukanye nakoraga, ngira ngo kigiye kumpa akazi, ahubwo kigiye gutaha kinsaba tike ya desi. Wasabaga tike ya desa, uri kubaza ibyo abantu bakora, uri umurozi. Uriyizi. Sha. Uriyizi, wowe uriyizi. Ntabwo uri Uriyizi. na mwiza ku buryo bacuruza turiya tuntu two mu maguru. Wowe Umva se. ushobora kuba uri Hagarika mani, hagarika.